Muraho neza muhawe ikaze muri episode ya 8 y'inkuru ya James n'urukundo rwe ko byitwaramo ku ishuri kandi amasomo akagenda neza. Iyi nkuru muri kurikirana kuri John BTV, icyo usabwa nta kintu ukanda subscribe, like, share and comment kugira ngo iyi nkuru igere kuri benshi, kandi nawe ugire icyo tubwira muri comment uko bimeze kandi uko twakurikizaho episode uko zabimeze. Ubwo duherekana muri episode ya 7, James yavuye mu ishuri ry'abandi ryawe ni asa nkaho yataye umutwe gusohoka kubita inzugi, niko kugira hanze inshuti Patrick yibiramubonye, niko kuvuga ati ntabwo ntayikerana gukereka ngene mbazi inshuti yanjye ikintu meze, ndabona asa nkaho yataye umutwe w'umusazi. Abanyeshuri baba batangiye kumukanurira cyane, babizi n'ukuntu abanyeshuri baba bakunda kureba ibintu byacitse, ko Patrick yamufashe ari kumaze cyabaye na James nawe atari kumubwira, atari kumusobanura neza. James ati nawe Patrick wantangira ataravuga izina, yagiye kumva umuntu amukoze inyuma ku kiganza, kumuza ku rutugu, amukojeje ikiganza, yahindukiye ni kofi ryinshi cyane, agiye kuri mukubita kiri mugeza hafi cyane. Sarise ababonye ni we ni wamenye ko James ibyo bintu yari kwikozwa. Akimara kubona ibintu yise tuza cyane, Patrick byaramutunguye cyane, bimushyira mu rujijo bya atari. Niko kubaza ati James, Nizman ni byikoreshaga wakinde wabyikoreshaga wowe ushaka kwisaza mani kugira ngo ubone ukomeze. No Patrick, so turaza kuvuga nacyo reka tutandukane n'uno musista turebe. Nawe ni James biteze ko mbona gusa nkaho uri kwigira n'inshuti ya Patrick, byari byagenze bite? James nta kibazo n'ubuvango, dusa nkaho tuba turi mu tuntu turangaho turi kumvana mu dukime gake gake, ahubwo nungwe n'ukuntu ujuka nkoro gake gake nkumva muri nje sinzi ukuntu mbaye ngira nungwe tu. Nawe musi mukozeho bigenda bite? Ubwo twaba turi kuganira dutambika mu kajaride hepfo k'ikigo, tugiye kwicara gatoya mu duti harimo akantu k'agacucu kuntu kugira ngo tujye tuganiramo, nyine baba barateye ubusitani neza cyane. Twagiye tumanuka tuganira, ngiye numvishe gusa ari byo biryoshye cyane, nduza ariko gusa yabiye byamucanze Patrick ari kundeba cyamuyobeye. Nagiye kubona Eric aturutse hepfo. we akomana nje James umva waragiye mani, wigira idaje kabisa cyane, warabuze man. Nise man no musista VIP ze man. Ewana Eric nawe rwose yari umuntu wisanyura bya danje kabisa cyane, yaramenyereye kuganira n'abakobwa cyane muri rusange, noneho na sociable bya atari. Yo maze nanye ndetse yes Eric man, akose man uzi ko tumaze wiki yose utaza ngo tuganire mu mari, uzi ko duherukana muri wa munsi wa mbere tujyagera man. Ubwo nanjye kuvuga amasrenge byatanje kuko numvaga biniyangushijemo neza cyane, ahubwo bye byandenze. Byatinze Patrick yari umuntu ukunda kwigira cyane, nawe ko twarahujwe cyane n'amasomo cyane, twari abantu bakunda kujya muri ite bya atari, ibintu byo gutarasa ntabwo twabikundaga mu kigo. Yabonye ibintu turuganira bitamufashaho kuko ikibazo cye yaraje gukemura cya gitunganya, abona ko nsubiye ku murongo. Ese umbwira ati so man James, sawa big up, turasubira noneho kamwe nsubiye class ndaje turavugana. Nanjye ni se man ko turi mu ntuzo muri break
ngo urabizi ko ngiye nisanyura cyane kabisa mu bana bari kuganira nabo ariko birango bitari big deal tuganira birango bisanzwe ariko hari akana kabisa maso yanjye rimara kabona nkabona isa ahanagurika tu nkabona ise hazavaho ibintu bijyanye n'igihutu kana kandi ndakasukura kazi nawe wese man inaje musozo kunira amatsiko man mbwira ninde kwanungana n'abana bari babarika kandi nzi turangane nakaye apa man amuzi ubwo sha bambona mutinya nakaswe simani kutambwe ubwo James ngiri kumubwira ibyo bintu kabisa muri ngiye nategeza gatsu sinduva ndaburije bura wasanga James ase kundi butari hano bite ubwo Erika kiri kumbaza ibintu nanjye nandi gutegeza ati se umwana yabakunda ninde nanjye nzingana nawera gutuma ati se wasanga ubwo tari wini agiye kuvuga ko akunda nkabandi idage narabivuze kare kandi bitewe n'ukuntu Erika azuganira cyane yanamunwara da umutima ya mana Erika mbwira numve umwana kabisa ubwo ne amatsiko sa man kaganira n'umwana wawe umwana wongeze we man ariko sha ubushatse kumbwira ko we ni nta kintu mujya muganira ubwo ukigera ngana wonye muganira cyane ndabikubaza ushaka kungira hirya no hino iki wapi man wapi kabisa tu ni winise uvuga winise tuganira bisanzwe man uzana umuhera mubwire ko mwemera uko duhuje ikibazo wakina ikibazo nanjye nicyo kibazo ufite man umwana kabisa ewa Eric ntumbwire man ntumbwire ko nawe ukunda wini wabuze ukuntu nubwira oya man nawe watuma naga ari wini baganira wakina ngo nariyete man ariyete se niwe ko nane man kumubwira ko umukunda Eric watuma nje kabisa bite n'ukuntu mbona mbumbuye kabisa yahita bigira ibintu birebire ugasanga ibintu byose yabore bwanjye bigiye hasi gutyo ugasanga bibaye fo man ntukagire ikibazo nakugira inama yo kudatinya nubwo nanjye mbona natinyemo ariko ni basi ngewe ari ukuntu amanga umutima pushinga byadanje kabisa wa mugani wawe wize mvugo ukuntu pushinga byadanje kubona muzi ikintu cyatari kuri we nawe bikamutunga musima ngo tujyanye yiye nama yo kuba twagira twakemura ku kabazo dufite twese James urabizi reka dukore vice versa kuri vice versa ugiye kwikundishwa kunoza kuri wini munoza mu bintu bisanzwe nanjye ariyete tujya tuganiraho gake none uzagenda umbwirire wini ko mwemera byadanje ujye wumva bivuga ariko sinagutumye sinumye ngo mubwire karakwemera ariko ngiye mba numva kwemera byatari kabisa nawe nzagira umubwire ariyete ubumva uyu ngiyo atari shuwa ya danje Erika sha nawe yewe James ibintu koze ni sawa ndakaswe babize ahubwo twere kubitenzamo tuje dutamburamo tugende tubibabwire kabisa ni byatinze kabisa Erika we mu gukubitira hejuru yahise agenda yegira we ni atangira kumuganiza mbona we atanazi ibintu ari kumva gusa nkaho Erika kwakunda bari kumusetsa ariko we niwe ntabwo yari ahari nkabona arimo amunyeganyeza amubwira ibintu amukora amajesti nanjye hirya gato ndimo ndabarebera mu kirahure ntabwo bazi ko ndi kubareba ubwo mukuru mubwiye sinzi ibintu yamubwiye mbona we ni akiza avugisha ukuri mbona asa nkaho ari kubivuga nyine ku munwa ariko sinandi kubyumva akimara kumubwira nagiye kubona we mbona atekereje cyane mukomanga ku rutugu ati asa nkaho amubwira ati ndaje mukuza yinjiye mu ishuri nandimo sinamenya ahantu yatungukanye abona ndi kureba ahantu bari soni zaranyishe byatari nahise nimwinye ndamana bati yawe ni bite se ati bite ati ni byiza
none se waba niko James ukuvuga ngo ndabizi ariko nanga inkuru yacangiriye kabisa episode ya 8 nanga irangiriye tubarakira episode ya 9 izaryoshye cyane kandi subscribe like share and comment kugira ngo tubashe kubona episode zakurikiraho ciao ciao murakoze cyane